Yesa shimwe bakunzi bakwibera Yesu TV. Ah ndabashuje mu izina rya Yesu. Aho muherereye hose ku migabane y'isi mudukurikira. Ndabifuriza umugisha w'Imana. Kubwo kwitanga no gufata umwanya mugakurikira ubutumwa tubagezaho. Ijambo ry'Imana tubagezaho. Ni byiza gukurikira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana nibyo kurya by'ubugingo. Ijambo ry'Imana riradufasha, ijambo ry'Imana riratuyobora. Ubwo rero muhabwa umugisha bwo kurikunda no kurikurikira. Turi mu minsi myiza, ndayita myiza kuko nk'abakristo ni iminsi ifite ikivuga kandi gikomeye, iminsi ya Pasika. Iminsi ibanziriza Pasika ni iminsi twibukamo mu by'ukuri icyo abakristo bita inzira y'umusaraba. Inzira y'umusaraba, Yesu ubwo misiyo yari yaramuzanye ku isi yarayigezeho mu minsi yo kugira ngo nyine asohoze icyamuzanye. Ntabwo byari byoroshye ariko byari bikwiriye. Mu by'ukuri inzira y'umusaraba ntabwo yamworoheye, ariko yarayigenze kandi arangiza atsinze. Ibyo turabimukundira cyane, turabimukundira, turabimushimira. Iyo tugeze muri iyi minsi rero turabyibuka, tukabizirikana, tukarushaho no kumwegera cyane, tukarushaho kwegera Imana cyane, tuzirikana ububabare yagize kugira ngo aducungure. Ubu rero nibyo tugiye kuganiraho muri uyu mwanya, kugira ngo twibukiranye nyine iyo nzira y'umusaraba uko byamugendekeye akaducungura. Ariko reka tubanze dusenga Imana. Mana, ndagushimye kuguha umwanya mwiza wongeye kumpa wo gusangira na bene data ku ijambo ryawe. Ndagushima Mana ko ijambo ryawe ni ryiza kandi ni ryo kuri. Ndagushima ko waduhaye uburyo bwiza bwo kuryumva Mana. Ibi ni byo kugushimira. Ubwo rero ndingize kugira ngo ubanze ugeze untunganye uyu mwanya mwami w'umwanya w'umugisha Mana. Ntaba ari njye ahubwo aba ari uvuga. Izina ryawe mwami ariryo rishyirwa hejuru. Tugiye kuganira ku bintu bikomeye rero, ibyo wanyuzemo Mana kugira ngo tubone agakiza Mana. Ndayingize kugira ngo bifashe imitima ya benshi, kandi benshi bagire icyo bahindura mu buzima bwabo. Izi nyigisho zigira aho zidukura naho zidushyitsa Mana. Twumve tugukunze kurushaho kandi tugukurikire kurushaho kandi dukore ibyo ushaka kurushaho. Urakoze rero Mana. Njyewe nciye bugufi ushyirwe hejuru kuri Mana. Byose mbisabye mu izina rya Yesu. Amena, amena. Tugiye gusoma inkuru zo muri Bibiliya nk'uko nkunda kuzisoma. Uyu munsi turareba nyine nk'uko nabibabwiraga ibyo Yesu yanyuzemo kugira ngo aducungure. Kuko agakiza ni ubuntu, agakiza twahawe ni ubuntu, twagaherewe ubuntu. Yesu yaradutoranije, dukunda urukundo rwinshi, aduha agakiza ke ku buntu. Ariko mu by'ukuri agakiza kavuye mu bintu bikomeye, kavuye mu mibabaro ikomeye, kavuye ku rugamba rutari rworoshye. Ntabwo rwari rworoshye, ariko Yesu yaratsinze. Yesu yararutsinze, turamushima. Yesu yatsinze urugamba rutoroshye, araducungura. Reka dusome izo nkuru, turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Reka dutangire ku gice cya 22. Turahera ku mutwe uvuga ngo Yuda agambanira Yesu. Nuko iminsi mikuru y'imitsima idasembuwe yitwa Pasika yenda gusohora, abatambyi bakuru n'abanditsi bashaka uko bamwica kuko batinyaga rubanda. Satani yinjira muri Yuda witwaga Isikariyota, yari mu mubare wabo 12. Aragenda avugana n'abatambyi bakuru n'abatware b'abasirikare uko azamubagenzereza. Baranezerwa, basezerana kumuha ifeza. Aremera, maze ashaka uburyo yamubagenzereza rubanda rudahari. Umutwe wa 2. Yesu n'abigishwa basangira ibya Pasika.
nuko umunsi w'imitsima idasembuwe urasohora ari wo ukwiriye kubagirwamo umwana w'intama wa Pasika. Atuma Petero na Yohana ati nimugende mu mudugudu nimugende mudutunganirize ibya Pasika kugira ngo turye. Baramubaza bati urashaka ko tubitunganiriza hehe? Arabasubiza ati dore nimumara kugera mu murwa muraza guhura n'umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi mumukurikire mu nzu ari bwinjiremo. Nuko mubwire nyirinzu muti umwigisha rakubaza ngo icumbi riri he aho ari busangirire ibya Pasika n'abigishwa be, nawe ari bubereke icyumba kinini cyo hejuru giteguye abariho mu bitunganiriza. Baragenda basanga uko yabibabwiye batunganya ibya Pasika. Igihe gisohoye aricara ngo afungure, kandi intumwa nazo zicarana nawe. Arazibwira ati kwifuza nifuje gusangira namwe Pasika iyi ntarababazwa. Ndababwira yuko ntazongera rwose kuyirya kugeza aho izasohorera mu bwami bw'Imana. Yenda igikombe aragishimira arababwira ati mwende ikimusangire. Ndababwira yuko uhereye none nta zanywa ku mbuto z'imizabibu ukageza aho ubwami bw'Imana uzazira. Yenda umutsima arawushimira arawumanyagura arawubaha arababwira ati uyu ni umubiri wanjye watangiwe, mujye mukora mutya kugira ngo munyibuke. N'igikombe akigenza cyo bamaze kurya ati iki gikombe ni isezerano rishya ryo mu maraso yanjye ava ku bwanyu, ariko dore ukuboko kumungambanira kuri kumwe n'ukwanjye ku meza kuko umwana w'umuntu agenda nk'uko byamugenewe, ariko uwo muntu umugambanira azabona ishyano. Batangira kubazanya muri bo uwenda kugira atyo uwari we. Undi mutwe abigishwa bajya impaka z'ubukuru, maze habyuka impaka muri bo ngo ninde muri bo ukwiye gutekerezwa ko ari we mukuru. Arababwira ati abami b'amahanga barayategeka n'abafite ubutware bwo kuyatwara bitwa ba aruhekera ababyeyi, ariko mwebweho ntimukabe mutyo, ahubwo uko ukomeye muri mwe abe nk'uworoheje n'utwara abe nk'uhereza. Umukuru ni uwuhe? Suherezwa cyangwa n'uhereza? Suherezwa, ariko njyewe ndi hagati yanyu meze nk'uhereza. Nimwe mwagumanye nanjye kwihanganana mu byo nageragejwe, nanjye mbabikiye ubwami nk'uko data yabumbikiye kugira ngo muzarye mumwe mwegereye ameza yanjye mu bwami bwanjye, kandi muzicara ku ntebe z'icyubahiro mucire imanza imiryango 12 y'Abayisraheli. Undi mutwe Yesu avuga ko Petero agiye kumwihakana, kandi umwami Yesu aravuga ati Simoni, Simoni, dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka, ariko weho ndakwinginge ngo kwizera kwawe kudacogora. Nawe numara guhinduka ukomeze bagenzi bawe. Aramubwira ati mwami, niteguye kujyana nawe mu nzu y'imbohe ndetse no mu rupfu. Aramubwira ati Petero, ndakubwira yuko uyu munsi inkoko itaza kubika utaranyihakana gatatu kutanzi. Kandi arabaza ati ubwo nabatumaga mudafite impago cyangwa imvumba cyangwa inkweto, mbese hari icyo mwakenye? Baramusubiza bati ntacyo. Arababwira ati ariko noneho udafite uruhago rurimo ifeza arujyane, n'ufite imvumba nuko, ariko udafite agura umwitero we ngo abone kugura inkota. Ndababwira yuko ibi byanditswe bikwiriye kunsohoraho
ngo yabambanywe n'abagome kuko ibyanjye byenda gusohora. Baramubwira bati mwami dore inkota ebyiri ngize. Arabasubiza ati ziramaze. Undi mutwe Yesu asengana umubabaro. Arasohoka ajya ku musozi wa Elayono nk'uko yamenyereye. Abigishwa baramukurikira. Agezeyo arababwira ati nimusenge kugira ngo mutajya mu moshya. Atandukana nabo umwanya ureshya nk'ahaterwibuye. Arapfukama arasenga ati data data nubishaka undenze iki gikombe ariko bye kuba uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka. Marayika uvuye mu ijuru aramubonekera amwongera imbaraga kuko yarababaye bikabije. Asenga cyane n'ibyuya bye byari bimeze nk'ibitonyanga by'amaraso bitonyanga hasi. Amaze gusenga arahaguruka ajya kubigishwa be asanga basinziriye basinzirijwe n'agahinda. Arabaza ati ikibasinzirije ni iki? Ni mu byuke musenge kugira ngo mutajya mu moshya. Undi mutwe bafata Yesu. Akibivuga haza igitero kizanywe n'uwitwa Yuda umwe muri abo cumi na babiri akigiye imbere. Nuko Yuda we yegera Yesu ngo amusome. Yesu aramubaza ati Yuda uragambanirishiriza umwana w'umuntu kumusoma? Abari kumwe nawe babonye ibyenda kubabaho baramubaza bati databuja tubakubite inkota. Umwe muri bo ayikubita umugaragu w'umutambyi mukuru amuca ugutwi ku buryo. Yesu aravuga ati rekeraho. Amukora ku gutwi aragukiza. Yesu abwira abatambyi bakuru n'abatware b'abasirikare barinda urusengero n'abakuru bamuteye ati munteye nk'abateye umwambuzi mufite inkota n'inshyimbo. Nahoranaga namwe mu rusengero iminsi yose ko mutarambuye amaboko ngo mfate ariko noneho iki nicyo gihe cyanyu n'icy'ubutware w'umwijima. Ndi mutwe Petero yihakana Yesu. Baramufata baramujyana bamushyira mu nzu y'umutambyi mukuru ariko Petero amukurikira arenga ahinguka. Nuko bamaze gucana umuriro mu rugo hagati baricara. Petero nawe yicara hagati yabo. Umuja amubonye yicaye ahabona aramwitegereza aravuga ati n'uyu nawe yari kumwe nawe. Arabihakana ati mugore simuzi. Hashize umwanya muto undi aramubona aramubwira ati nawe uri uwo muri bo. Petero ati wa muntu we sindu wabo. Hashize umwanya nk'isaha imwe undi aramuhamiriza abikomeje cyane ati ni ukuri n'uyu yari kumwe nawe kuko ni umunyagariraya. Petero ati wa muntu we icyuvuze sinzi icyo ari cyo. Akibivuga muri ako kanya inkoko irabika. Umwami Yesu arakebuka yitegereza Petero. Nuko Petero yibuka amagambo umwami yari yamubwiye ati uyu munsi inkoko itarabika uri bunyihakane gatatu. Arasohoka ajya hanze arajya cyane. Ndi mutwe bashinyagurira Yesu. Abagabo bari bafashe Yesu baramushinyagurira baramukubita baramufuka mu maso baramubaza bati hanura ninde ugukubise. Bamubwira n'ibindi byinshi bamutuka. Nuko iryo joro rikeye abakuru b'ubwo bwoko baraterana aribo batambyi bakuru n'abanditsi bamujyana mu rukiko rwabo bati niba uri Kristo tubwire. Arababwira ati nubwo nababwira ntimwabyemera na hato naho nababaza ntimwasubiza ariko uhereye none umwana w'umuntu azaba yicaye iburyo bw'ubushobozi bw'Imana. Bose bati noneho uri umwana w'Imana. Arabasubiza ati mwakabimenye ko ndi we. Nabo bati turacyashakira iki abagabo ko twumvise ubwacu abyivugiye ubwe. Undi mutwe igice cya 23 Yesu ashyikirizwa Pilato.
bose barahaguruka bamujyana kwa Pilato batangira kumurega bati uyu twamubonye agandisha ubwoko bwacu ababuza guha Kayisari umusoro avuga kandi ko ari Kristo umwami Pilato aramubaza ati ni wowe mwami w'Abayuda aramusubiza ati wakabimenye Pilato abwira abatambyi bakuru na rubanda ati nta cyaha mbonye kuri uyu muntu nabo barashega bati agomesha abantu yigisha Yudaya hose uhereye i Galilaya ukageza nino Pilato yohereza Yesu kwa Herode Pilato abyumvise abaza ko Pilato abyumvise abaza ko ari umunyegaliraya amenye ko ari uwo mu gihugu cya Herode amwohereza kwa Herode kuko nawe yari i Yerusalemu muri iyo minsi Herode abonye Yesu aranezerwa cyane kuko uhereye kera yashakaga kumubona kuko yumvaga inkuru ze kandi yifuzaga kubona ikimenyetso yakora amubaza amagambo menshi ariko ntiyagira icyo amusubiza abatambyi bakuru n'abanditsi barahagarara bakomeza kumurega cyane Herode n'abasirikare be baramunegura baramushinyagurira maze bamwambika umwenda ubengerana bamugarurira Pilato Herode na Pilato bahera ko buzura uwo munsi uko mbere banganaga ndi mutwe Pilato acira Yesu urubanza Pilato ateranya abatambyi bakuru n'abatware n'abantu bose arababwira ati mwazanye uyu muntu ngo yagandishije abantu none dore ubwanjye namubarije imbere yanyu nyamara nta cyaha mbonye kuri we mu byo mwamureze ndetse Herode nawe ntacyo yabonye kuko yamutugaruriye kandi dore ntacyo yakoze gikwiriye kumwicisha nuko nimara kumukubita ndamubohora ibyo yabivugiye kuko yabaga akwiriye kubabohorera imbohe imwe mu minsi mikuru yose ariko bose barasakuza icyarimwe bati kuraho uyu utubohorere Baraba uwo bari bamushyize mu nzu y'imbohe bamuhora ubugome n'ubwicanyi bwari mu murwa Pilato yongera kuvugana nabo ashaka kubohora Yesu ariko bo barasakuza bati mubambe abazi ubwa gatatu ati kuki uyu yakoze cyaha ki simubonyeho icyaha cyo kumwicisha nuko nimara kumukubita ndamubohora ariko baramukoranira basakuza n'amajwi arenga bamuhata ko Yesu abambwa amajwi yabo aramuganza nuko Pilato aca urubanza ngo icyo bashaka bagihabwe abohora washyizwe mu nzu y'imbohe bamuhora ubugome n'ubwicanyi uwo bashakaga maze atanga Yesu ngo bamugire uko bashaka abagore b'i Yerusalemu baborogera Yesu baramujyana batangira umuntu witwaga Simoni w'umunyakureni waturukaga imusozi bamukorera umusaraba ngo awikorere akurikire Yesu abantu benshi baramukurikira barimo n'abagore bikubita mu bituza bamuborogera Yesu arabakebuka arababwira ati bakobwa b'i Yerusalemu ntimundirire ahubwo mwiririre n'abana banyu kuko iminsi izaza bazavuga bati hahirwa ingumba n'inda zitabyaye n'amabere atonkeje nibwo bazatangira kubwira imisozi bati nimutugwire babwire n'udusozi bati nimututwikire mbese ubwo bagenje batya igiti kikiri kibisi nikimara kuma bizacura iki kandi bajyana n'abandi babiri bari inkozi z'ibibi ngo babicanane nawe undi mutwe babamba Yesu bamushinyagurira
nuko bageze ahitwa inyabihanga bamubamba nayo nabo bagome umwe iburyo bwe n'undi ibumoso. Yesu aravuga ati data ubabarire kuko batazi icyo bakora. Bagabana imyenda ye barayifindira abantu barahagarara bareba abatware nabo baramukoba cyane bati yakijije abandi ngaho nawe niyikize niba ari we Kristo watoranijwe n'Imana. Abasirikare nabo baramushinyagurira baramwegera bamuha inzoga isharira bati niba uri umwana niba uri umwami w'Abayuda ikize. Hejuru ye hariha urwandiko rwanditswe ngo uyu ni umwami w'Abayuda. Undi mutwe umugome umwe yihana. Umwe muri abo bagome babambwe aramutuka ati si wowe Kristo ngaho ukize natwe udukize. Ariko uwa kabiri aramusubiza amucyaha ati no kubaha Imana ntuyubaha uri mu rubanza rumwe n'urwe. Twebweho duhowe ukuri tukaba twituwe ibihwanye n'ibyo twakoze ariko uyu nta kibi yakoze. No nuko abwira Yesu ati mwami uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe. Aramusubiza ati ndakubwira ukuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradiso. Ndi mutwe urupfu rwa Yesu. Nuko isaha zibaye nk'esheshatu haza ubwira kabiri mu gihugu cyose kugeza ku isaha ya cyenda izuba ntiryava umwenda ukingiriza hera cyane urusengero utabukamo kabiri. Yesu avuga ijwi rirenga ati data mu maboko yawe niho nshyize ubugingo bwanjye. Amaze kuvuga atyo umwuka urahera. Nuko umutware w'abasirikare abonye ibibaye ahimbaza Imana ati nukuri uyu muntu yari umukiranutsi. Inteko z'abantu bari bateraniye aho babireba babonye ibibaye basubirayo bikubita mu bituza n'inshuti ze zose n'abagore bavanye i Galileya bari bahagaze kure bareba. Undi mutwe no wa nyuma Yosefu ahamba Yesu. Umuntu witwaga Yosefu yari umujyanama wo mu Bayuda w'umunyangeso nziza kandi ukiranuka. Uwo ntiyafatanije n'inama zabo n'ibyo bakoze. Yari umunyarimataya umudugudu w'Abayuda nawe yategerezaga ubwami bw'Imana. Nuko ajya kwa Pilato asaba intumbi ya Yesu arayibambura ayizingira mu mwenda w'igitare ayihambira mu mva yakorogoshuwe mu rutare itarahambwamo umuntu. Hari ku munsi wo kwitegura isabato yenda gusohora. Nuko abagore bavanye na Yesu i Galilaya baramukurikira babona imva n'intumbi ye uko ihambwe basubirayo batunganya ibihumura neza n'imibavu kandi ku munsi w'isabato bararuhuka nk'uko byategetswe. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana. Nasomye nyine inzira y'umusaraba. Nasomye inzira y'umusaraba kubera ko niyo minsi turimo. Nshatse ko twumvise inkuru za Yesu kuko Yesu yarababaye. Yesu yarababaye kandi yababaye ku bwawe nanjye. Yababajwe ku bwawe nanjye. Ibi byose byamubayeho ni njye yagiriraga, ni wowe yagiriraga. Arabyemera. Arateseka mwabyumvise ni inkuru ndende uburyo yateraganywe hirya no hino ariko ababazwa ariko akubitwa ariko ashinyagurirwa bamukoba. Ntabwo byari byoroshye. Yesu arababara. Pilato amuburaho icyaha. Pilato arisobanura ashaka kwereka ko nta cyaha afite. Asobanurira abatambyi, asobanurira abatwara, asobanurira abasirikare ati uyu muntu nta cyaha gihari cyo kumwicisha wapi. Banga kumva ngo barashega. Barasakuza cyane ngo nabambwe. Ashaka
Pilato ntabwo atari yagize ariko ageze aratsindwa. Aratsindwa. Ntiyahagarara mu mwanya w'ubutware bwe. Oya, aratsindwa. Tsindwa n'urusaku n'amajwi menshi y'abatera hejuru ngo Yesu nabambwe. Aramubaha. Aramubaha. Abashyira amaboko yabo ngo bamukoreshe icyo bashaka. Ngo arekura Baraba wari umwicanyi abari urekurwa. Yesu atabwa mu maboko y'abagome. Ni ibintu bibabaje. Ni ibintu bibabaje. Iyi ni inkuru ibabaje ariko yabyaye umusaruro. Imibabaro ya Yesu niyo adukirisha. Intimba ze nizo adukirisha. Yemeye kubabara kugira ngo tubabarirwe. Yemera kugibwaho n'ibyaha byacu byose. Arabihanirwa. Imana nayo imutera umugongo. Kubera ko yari yemeye gufata ibyaha byacu. Imana yanga icyaha bene data. Iramuzimukira kubera ibyaha byari byose byamwirunzeho. Imana iremera arapfa. Iramutanga. Apfa ku bwacu bene data. Yesu, Yesu yarakoze. Yesu yarakoze. Iki ni igihe cyo kumushima. Yesu yarakoze. Iki ni igihe cyo kumwamamaza. Yesu yarakoze. Iki ni igihe cyo kumwereka ko tuzirikana ibyo yakoze. Iki ni igihe cyo kubimwereka. Iki ni igihe cyo kugira ngo mwene data nawe ufate igihe ubimubwire. Mushime. Vuguti Yesu warakoze. Warakoze kwemera gupfa ruriya rupfu. Warakoze kwemera kubabara bene kariya kageni. Warakoze kwemera kumena amaraso yo ku musaraba. Warakoze, warakoze. Warakoze Yesu, Yesu warakoze. Izi nkuru ni izigira ngo tumushime. Izi nkuru ni izigira ngo twemere kiriya gitambo. Mwene data utarakira Yesu mwakire kuko yarakoze, yarakoze. Emisiyo ye ayisohoza neza. Ku musaraba aremera ujya ku musaraba w'isoni. Bamwambitse ubusa myenda ye ngo barayifindira ngo bayigabane. Yesu avuga ijambo rikomeye cyane mukundira. Ari ku musaraba avuga ijambo rikomeye mukundira. Avuga ngo data ubababarire ko batazi icyo bakora. Iryo ni ijambo rikomeye kandi yarivuze ababaye abari kubabara ari kuvirirana. Ariko tekereza. Ariko twe kubabarira bikatunanira. Gutanga imbabazi bikatunanira bene data. Iki nicyo gihe cyo kugira ngo tuzirikane. Tuzirikane Yesu. Tugere ikirenge mu cye. Atanga imbabazi arimo avirirana. Data ubababarire kuko batazi icyo bakora. Icyampa nawe ugafata ingamba zo gutanga imbabazi mu gihe nk'iki. Twibuka urupfu rwa Yesu. Twibuka ububabare bwe. Inzira y'umusaraba ntabwo yari yoroshye. Nagira ngo mbatangarize ko inzira y'umusaraba yari ikomeye. Iriya nzira yari ikomeye mwene data. Yesu yanyuze mu bikomeye kugira ngo akuronke, kugira ngo andonke. Yesu warakoze. Yesu warakoze. Iki nicyo gihe cyo gushima Yesu. Tukamuvuga imigwi. Rugamba yararutsinze. Haleluya. Rugamba yararutsinze. Rugamba yararutsinze. Yaratsinze. Ku musaraba yaratsinze. Ubwo Satani yari yibwiye ko birangiye. Reka nkubwire mwene data. Hari igihe Satani ajya yibeshya ngo birarangiye. Hari igihe Satani yibeshya igihe cyose. Igihe cyose Satani ajya twibeshyaho. Akagira ngo ibyawe birarangiye oya. Cya gihe yibwira ko birangiye ahubwo nibwo intsinzi bibonetse. Ku musaraba niho intsinzi yabonekeye. Niho Satani yatsindiwe. Kuko Yesu akimara gupfa ku musaraba. Satana ke kari gashobotse. Yahise ahura n'ibibazo bikomeye. Kuko ako kanya nibwo yakubiswe. Satani nibwo yakubiswe. Yesu yaragiye amusanga ikuzimu aramukubita. Aramukubita. Amwaka imfunguzo. Akingura ibituro. Satani yari yarabohemwe abera. Yarabarunze ahantu. Yumva bafite. Yesu warakoze. Yesu amwaka imfunguzo. Arabakingurira bakurayo. Imana ishimwe. Twebwaho ntituzajyayo. Ntabwo twe tuzajyayo dufite amahirwe. Yesu yarakoze. Yesu ni uwo gushimwa. Yesu tujye tumuvuga uko ari. Tujye tuvuga ibigwi bye. Tuvuge ibyo yakoze bikomeye. Yakoze ibikomeye. Kuzimu aragenderwa na Satani aramutsinda. Amwaka imfunguzo aramuboha. Burya ngo araziritse. Yakoresha abadayimoni bakirwa bateja isi umutwe. Ariko araziritse.
yamuboheyo yamuboheyo ategeka boshye tegeka abadayimoni akabohereza ku isi gukora mabi abadayimoni bakajya mu bantu bakabakoresha mabi ariko satani aboheye ikuzimu araboshye mani tugirire neza satani aramuboha wakifunguzo yari yarigize akaraha akajya he yumva ari ufite imfunguzo z'urupfu kuzimu yumva ari wica ahubwo urupfu Yesu arugira irembo rijyana abamwizera mu ijuru Imana ishimwe Yesu warakoze iki ni igihe cyo kuvuga ibigwi Yesu warakoze ku musaraba Yesu yarakoze aremera arapfa urupfu rubi arababara ubwo wabarembwe bene data mujye mubuha agaciro abantu baba agakiza ni ubuntu twarakeze jya uzirikana aho agakiza kavuye mu maraso ntabwo rero ikintu cyavuye mu maraso ya Yesu ugomba kugikerensa ntabwo ugomba kugikinisha ni ikintu gikomeye cyane Imana idusobanurire Yesu tumufata uko ari umwami ukomeye yadukoreye ibikomeye Yesu yadukoreye ibikomeye yaduhuje n'Imana ku musaraba hariya niho yatwungiye n'Imana ku musaraba hariya niho twongeye kugarurwa agaciro ku musaraba abanyamahanga natwe duhinduka ubwoko bw'Imana duhinduka abana b'Imana kandi niko turi icyubahiro ni icy'Imana warakoze Mana warakoze Yesu bene data izi ni inkuru nyine z'uko byagenze ziduhe gutekereza no mu bihe nk'ibi dutekereze igihe cyose Yesu tumugira uwa mbere ndagushishikariza kugira Yesu uwa mbere mu buzima bwawe Yesu yari uwa mbere mu buzima bwawe ibintu bigenda neza Yesu ari uwa mbere mu buzima bwawe cyose biratungana kuko arashoboye Yesu ni intwari arashoboye intwari mu ntambara Yesu ntakimunanira ibibazo byose arabikemura Yesu atugereraho tutagera Yesu atureberaho tutareba aturwanira intambara izo tuzi izo tutazi nyinshi nta nizo tumenya abirwanira iyo akabitsindira iyo tugatekana tukaba amahoro mu gihe satani aba tugabyeho ibitero akabikumirira iyo Yesu warakoze ari Imana nziza ndashima Yesu ko yabyemeye ndashima Yesu wemeye umusaraba w'isoni ndashima Yesu waduhaye agakiza mwene data nawe ushima iminsi yo kubaho kwawe kose kandi umwiragize kuko n'umwami ushoboye Yesu arashoboye Yesu ni mwiza Yesu arashoboye tumukunde kuko yarababaye turababarirwa imibabaro ye niyadukirisha ibyimba ye dukiza indwara Yesu ni mwiza ku musaraba ikimara kuvuga ati data ubugingo bwanjye bushyize mu maboko yawe umwenda ukingirije ahera aho urusengero utabukamo kabiri kugira ngo buri wese agereyo buri wese ajya abwira Imana buri wese ajya abwira Yesu bibwire Yesu ibyo byose bibwire Yesu kuko umwenda waratabutse ntabwo abatambyi ntabwo ari bakijya kutuvugira ibitambo ntabwo bikiriho Yesu yabaye igitambo gihagije Imana yishimira nta bindi bitambo bindi ikeneye Yesu ni igitambo gikuraho ibyaha by'abari mu isi Imana ibahe umugisha bene data ndabakunda n'ijambo ry'Imana ashaka kudusangira kandi ritunezeze ritugwe neza ritume turushaho gukunda Yesu cyane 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 tumugire number one Yesu ni number one mu buzima bwacu ndabashishikariza gukunda Yesu no kumwiyegurira kuko cyane mu bihe nk'ibi turamukeneye ubwo rero uko twitangira kwe akadukunda twari tukiri babi ni ukuri natwe tumukunde kandi tumugire uwa mbere mu buzima bwacu Imana ibahe umugisha reka dusenge Yesu ndagushimye kuko wakoze ibyo butwari kujya ku musaraba ntabwo byari byoroshye Yesu ariko byari bikwiriye warakoze ko wabyemeye ukababara kariya kageni nta nubwo twabisobanukirwa umubabaro wagize ni wowe uwuzi n'Imana data nimwe mubizi uriya mubabaro wagize ni wowe uwuzi Imana ni wowe uwuzi Yesu
warakoze warakoze kwemera gupfa ruya rupfu kugira ngo tubone agakiza warakoze warakoze kutwitangira warakoze warakoze gutaburuya mwenda kugira ngo natwe twinjire warakoze kugwanda satani ukamutsinduka mu mfunguzo warakoze kumuzirika warakoze warakoze icyubahiro ni cyawe Yesu icyubahiro ni cyawe Yesu ndinginze ngo bazumvira ijambo rero bazafashwe naryo kandi benshi bazafata ingamba yo kugukunda no kugira uwa mbere mu buzima bwabo ngaho rero umwami iyi minsi turimo ya Pasika itubere iminsi y'imigisha itubere iminsi myiza yo kukwegera kurushaho kandi yo kubona ibisubizo biva mu ijuru umwami kubera ko kumusaraba n'ibisubizo byose byabonekeye kumusaraba warangije byose ngaho ibibazo byose mwami dufite ubirangize urangize iki cyorezo mu izina ryawe Yesu Kristo rifite imbaraga mana gira ibyo urangiza kubera ko kumusaraba warangije byose mu buzima bwa bene data gira ibyo urangiza mu buzima bwacu gira ibyo urangiza mwami gira ibyo urangiza byugarije yisi mwami Yesu Kristo gira ibyo urangiza n'ukuri kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru urakoze mutanga bugingo urakoze uwera wa Isiraheli ngo ukomeze kubana n'ubwoko bwawe kandi icyo cyose gikomeze kubi cyawe byose mbisabye mu izina ryawe Yesu amen amen amen.